Muraho ikigano FATA Tech twongeye kubakira cyane. Nk'uko mubizi ikigano FATA Tech tugana ku ikoranabuhanga ariko tukanarebana uruhare rw'ikoranabuhanga mu gufasha abaturage gukora akazi kabo ka buri munsi cyane cyane biteza imbere. Uyu munsi tugiye kugana ku ruhare rw'ikoranabuhanga mu gutanga serivisi ariko cyane cyane turarebana muri serivisi zigendanye na leta cyangwa se ibyo bakunda kwita e-government services. Nta kindi tuza kurebana aho turaza kurebana icyo bita Irembo. Irembo nk'umuyoboro mugari cyangwa se nka platform irimo fasha abaturage kubona serivisi bifashe ikoranabuhanga. Ese Irembo ni iki? Ese rifasha iki abaturage? Ese ryorohereza gute abaturage kugira ngo birinde gukora ingendo za hato na hato ariko babashe kubona izo serivisi? Ikigano FATA Tech murabizi ko ni kuri Radio TV10 buri wa kane saa 11 n'igice ndetse na saa 2 z'ijoro buri wa gatandatu. Twumvishe uruhare rw'ikoranabuhanga mu gutanga serivisi za leta, twumva Irembo. Ese Irembo ni iki? Ese Irembo rifasha iki abaturage? Ese Irembo ni uruhe ruhare ririmo kugira mu gukwirakwiza ikoranabuhanga ariko abantu basaba ibyangombwa bigiye bitandukanye? Murakoze. Nitwa Hagenimana Anastase, ndi umukozi w'Irembo hano ku murenge wa Kigarama, Karere ka Kicukiro. Biranumvikana n'izina Irembo. Akenshi mu Kinyarwanda tuzi ku Irembo ari ryo binjiriramo. Irembo rero ni platform leta yatekereje gukora kugira ngo abaturage binjiremo babone serivisi zose bakeneye mu nzego z'ibanze cyangwa mu nzego zose za leta. Mu magambo make numva wenda ari uko navuga, kuko umuntu ashobora kuvuga byinshi ariko ni urubuga umuturage ashobora kunyuramo kugira ngo abone serivisi iyo ari yo yose akeneye ya leta. Ariko none dushobora kwibaza, ese uruhare cyangwa se akamaro k'Irembo ku batanga serivisi ni akahe, ndetse no ku baturage ni akahe muri rusange? Inyungu ni nyinshi, ariko mu by'ukuri iya mbere ni ukurinda umuturage gusiragira, kuko umuturage niba ashobora gusaba icyangombwa akakibona mu minota 5 cyangwa 4, ntabwo ari kimwe n'uko yashoboraga kuba yagisaba, kandi bikamusaba no gukora urugendo. Mu by'ukuri harimo inyungu zo gusevinga umwanya yari butakaze, amatike yari butakaze, harimo inyungu nyinshi, kumurinda gusiragira, kumurinda igihe yatakaza ajya gushaka ibyo byangombwa. Muri make umuntu yavuga nk'ibyo ngibyo. Si ibyo gusa na none, ese umuntu wifuza kuba yatangiye gukoresha Irembo asabwa iki? Ese ntihagomba guhera kugira ngo izo serivisi atangiye kuzibona? Ni ibiki by'ibanze aba afite kugira ngo izo serivisi zibashe kuba muri make yazikoresha cyangwa se abashe kuba yabona ibyo byangombwa? Ni iki umuturage cyangwa se uwaka serivisi agomba kuba afite? Ari nk'umuntu ukeneye kubyikorera. Ari umuntu ukeneye kubyikorera. Winjira kuri www.irembo.gov.rw, hanyuma ugakirika, hari aho uhita ubona bakubwira kwinjira. Ushobora gufungura akaunti yawe ukoresheje nimero yawe ya telefone na password uhisemo, ukaba wakwisabira icyangombwa. Iyo utabishoboye, Irembo ryatekereje gushyiraho aba agenti mu masenta atandukanye kandi hose mu gihugu, hanyuma no ku biro by'imirenge hari aba agenti ashobora kugufasha ukaba wabona serivisi, cyangwa waba ushoboye kuyisabira muri gahunda ya byikorere, kuko nayo irahari,
cyane muri aka karere kacu yo gukangurira abantu kubyikorera kumenya kubyikorera nawe ushobora kubyisabira noneho ukaba wabone icyangombwa utiriwe ugera ku murenge cyangwa ahandi kuko ni online kimugera ku muyobozi umuyobozi akacyemeza ukaba wagipurintinga aho uri hose nanone twanarebana cyane ese ni ibihe bintu by'ingenzi cyangwa se nize serivise z'ibanze umuntu asanga ku irembo irembo ni rigari ariko dushingiye ku bakoresha irembo bavuga yuko serivise zigera hafi mu ijana ushobora gusanga ku irembo izo serivise zikunda gusabwa cyane ni izihe z'ingenzi zimwe muri zo ni izihe muri rusange hari serivise z'umuryango go ni hamwe umuntu ashobora kujya gusaba icyemezo cy'uko ari umupfakazi icyemezo cy'uko utuye inyandiko z'ubwishingire ukuzungura n'ibindi hakaba na serivise z'irangamimerere nazo zikunda gusabwa cyane harimo izo gushyingirwa harimo iby'amavuko harimo ibyemezo byinshi bitandukanye by'ubutane ni byinshi muri serivise z'irangamimerere hari serivise za imigrasiyo ushobora gusaba pasiporo utiriwe ujya kuri imigrasiyo ukagenda ugiye kuyitora hari serivise z'ubutaka ushobora guhinduranya n'uwo mwaguze ubutaka kwishyura gusaba icyangombwa cyo gusana cyangwa se amawotorizasiyo n'ibindi na serivise za polisi ubwo ndi kugerageza kuvuga nibura muri make kuko serivise ni nyinshi hari serivise za notariya ushobora gusaba kujya gukora notifikasiyo ku byangombwa hari serivise z'imitegekere hari serivise z'uburezi hari serivise za transiporo ibyemezo by'ubushinjacyaha hari serivise za media muri make ubona ko irembo rifite serivise nyinshi ubu ngira ngo hamaze kugeraho serivise zirenga ijana kandi barimo barubaka iyi platform ku buryo ibyangombwa byose hafi ya byose bizajya bisabirwa kuri uru rubuga irembo nanone reka twibaze turebe zimwe mu mbogamizi kuko ikoranabuhanga riva rikagera harimo inyungu abantu barikoresha bahura nazo kandi nziza zifatika ariko hari n'imbogamizi bashobora guhura nazo zishingiye kuba wenda badafite ubumenyi buhagije kuba bakoresha iryo koranabuhanga cyangwa se rishingiye no kuba batabasha gusobanukirwa neza aho bahera barikoresha ese imbogamizi zirimo uyu munsi ni izihe yaba ari kubatanga izo serivisi y'irembo cyane cyane bifashisha ikoranabuhanga ndetse no kuba yihabwa muri rusange hajya haboneka imbogamizi zimwe na zimwe zijyanye n'amanetiwaka ariko akenshi umuturage hari igihe ahita avuga ati irembo riri gukora nabi akivovota ariko mu by'ukuri platifomu y'irembo ukuntu yubatse akenshi serivise dusabye ntabwo itinda ahubwo hashobora kuba ikibazo cya banki nishyuriyemo ushobora kwishyura muri beka ubwishyu bugatinda kugeramo icyo gihe umuturage ahita avuga ati irembo nta kigenda kandi wenda banki twishyuriyemo niyo yagize ikibazo dushobora kwishyura na mobayiro mani nayo ikaba yagize ibibazo ubwishyu bugatinda kugeramo noneho ugasanga umuturage aravuga ati irembo ariko mu by'ukuri irembo serivisi ryayisohoye umuturage yabonye mesaje ko icyangombwa akibonye ariko nk'ubwishyu bugatinda kugeramo agatinda kubona icyangombwa ugasanga rero abantu baragira imyumvire itari myiza ku irembo ariko serivisi z'irembo kugeza ubu nabihamya ko zirubatse kandi serivisi zazo zirihuta ahubwo ni izo mbogamizi zigenda ziboneka ku bigo bitandukanye bikorana n'irembo urumva niba irembo rikorana na land center uyu munsi dushobora kwishyura ariko wenda amakuru muri land center ntibayaduhe ariko irembo riri gukora dushobora gusaba muri nida amakuru ntibahite bayaduha ariko irembo ryari riri gukora nkavuga ngo hari amahugurwa duherutsemo tuvuga izo mbogamizi ku buryo ntekereza ko umwaka utaha guhera nko mu kwa mbere ibintu byose biba biri ku murongo kandi binihuta n'ubu ngubu mu by'ukuri biragerageza birihuta ariko wari uvuze gatoya wenda nko ku mbogamizi hari igihe utwo tuntu tubamo noneho ugasanga umuturage kubera ko atazi ko hari ibindi bigo bishamikiyeho dukorana nabyo akumva ko ari imikorere mibi y'irembo ariko
bank ishobora kugira ikibazo, MTN ishobora kugira, Airtel, ibintu nk'ibyo ikigo dukorana nacyo kikagira ikibazo, noneho ugasanga mu by'ukuri ariko hariho uburyo bwo kugira ngo binoge, abantu babinoze ku buryo serivise yihuta kandi neza. Ariko n'ubu iyo nta mbogamizi ihari ku kigo runaka dukorana nabyo, banki cyangwa ibindi bigo twoherezamo cyangwa dusabamo amakuru, serivisi irihuta nta kibazo. Nanone dushobora kwibaza, ese ku bakoresha serivisi z'Irembo cyangwa se ku batanga serivisi z'Irembo, ese bishobora kubafasha kuba bahanga umurimo? Ese bishobora kuba byabafasha kuba batangira gukorera amafaranga bakoresheje ikoranabuhanga, bagafasha abaturage kubona serivisi bifuza cyangwa se kubona ibyangombwa bifuza bigiye bitandukanye? Ese bibafasha guhanga umurimo? Ese babasha gukora amafaranga bifashishije Irembo bafasha abaturage cyane? Urumva serivise natwe dukorera Irembo riraduhemba, icyo ni kimwe. Kuko kuri serivise kwa kundi nishyurira umuturage, nanjye hari komisiyo bambarira. Mu by'ukuri ni akazi, ni akazi. Urubyiruko, hari umuntu uvuga uti nabuze akazi, yararangije afite mashine, ushobora no kujya kuri senta hafi ukaba wasaba password ugakora, ukaba wafasha abaturage. Rero ni akazi mu by'ukuri. Iyo uri gukora hari uza ati hari ukenera gufotoza, hari ukenera gukora scan, hari ukenera. Ni akazi mu by'ukuri, ni akazi kandi kadutunze. Ngira ngo na bagenzi banjye wenda bakorera hirya no hino ntacyo wagashinja, ntacyo wagashinja. Ni ibintu byiza leta yakoze, kuko natwe byaradufashije mu by'ukuri. Yego, murakoze cyane ku ikiganiro cyiza muduhaye. Murakoze namwe. Asante. Uyu munsi ikoranabuhanga rigenda rihindura ubuzima bw'abaturage mu buryo bugiye butandukanye, ariko uyu munsi turimo kugaruka cyane cyane kuri serivisi zitangwa hifashishijwe ikoranabuhanga ariryo Irembo. Tuganiye ku ikoranabuhanga tukaganira ku Irembo, ariko ntituvugane ku bahabwa izo serivisi, bisa nk'aho tutaba turebye uruhare cyangwa se uruhande rw'ingenzi rugomba kutubwira uko serivisi irimo kugenda ibafasha. Patrick, Irembo wabarira umenye ute ko tugusanze hano, umaze kubikoresha, umaze gusaba serivisi z'Irembo, wari umenye ute, wari uyumvishe ute muri rusange? Irembo naryumvishe baryamamaza nyine, kuko nyine ari serivisi baguha bidasabye nyine kujya gusiragira, nyine ujya gutonda imirongo, ari ibintu nyine byihuta. Reka turebe kano kanya, urabona akamaro k'Irembo ku baturage nabo baje gusaba serivisi ari nk'irihe? Akamaro ari nk'akahe muri rusange? Aka mbere ni igihe. Yego, bituma nyine udatakaza igihe, bigatuma nyine ukoresha igihe gitoya kugira ngo ubone iyo serivisi ushaka. Noneho ni nk'iki wabwira abazanye Irembo cyangwa se n'iki wabwira abaturage ngo turareba ngo bazanye Irembo, ni iki wababwira cyangwa se ni nk'ihe nama wagira abaturage bifuza gukoresha Irembo ariko rimwe na rimwe bakumva yuko ntabwo babishobora? N'iki inama ku baturage ndetse n'iki wabwira ku bazanye Irembo no kubashimira? Abazanye Irembo nta kindi nabwira uretse kubashimira, kuko batumye nyine umuntu atajya gutonda imirongo ngo atakaze umwanya. Ikindi navuga wenda nagira inama ku baturage, urabona kuyikoresha nimba yumva adashaka guta igihe yakoresha Irembo, kuko ni ibintu byihuta, ntabwo ari ibintu bisaba gutinda. Ajya gusaba icyangombwa ku Irembo akohereza mesaje ko cyabonetse. Njyewe nk'icyanjye ntabwo yigeze acamo n'umunsi, ejo nibwo nadekaraye, uyu munsi nibwo wanyereje mesaje. Uwavuga Irembo yavuga byinshi bigiye bitandukanye, ariko uyu munsi Irembo si ugusaba serivisi zigiye zitandukanye gusa, Irembo rishobora kuba ryanagufasha guhanga akazi. Ese Irembo ni gute waryifashisha rikaba ryagufasha guhanga akazi? Ese igitekerezo kiva he? Ese umuntu ahera he? Ese umuntu ni gute abasha kuba yakora akabasha kubona umusaruro yifashishije Irembo cyangwa se yifashishije serivisi z'Irembo, akabasha gufasha abaturage kuba yabakora izo serivisi ariko nawe akabasha kunguka, akabasha kubona amafaranga muri rusange? Okay, murakoze cyane. Nitwa Nsagwe Jean Marie Vianney, ariko abantu benshi banzi kuri Jimmy, nkaba nkora serivisi zitandukanye z'ikoranabuhanga cyane cyane zizwi nk'Irembo, serivisi za Rwanda Revenue,
gufasha abantu kuregistaringa business muri RDB tugafasha abantu gukora mutation y'ibinyabiziga bitandukanye aho dufasha abaturage muri serivise ahanini nyinshi za leta ariko zishingiye ku ikoranabuhanga. Jimmy, Irembo wararimenye ute kugira ngo utangire kuba rikoresha? Irembo ndimenya narimenye rigitangira muri 2016 riza rije gukemura ibibazo byariho by'imbogamizi ku Banyarwanda kugira ngo ni serivise za leta aho icyo gihe twakoreshaga twakaga serivise za leta tunyuze mu rubuga rwa Rwanda Revenue. Irembo rero ryaje kugira ngo ribafashe kugira ngo ricollecting amafaranga ya leta cyangwa se n'abaturage babone serivise mu buryo buboroheye. Igitekerezo cyo kugira ngo ntangire narebye icyerekezo cyo u Rwanda rufite rwo ku ikoranabuhanga navuga ni ukuri kose umuntu ashoyemo hano niho atahomba. Navuga reka nanjye ntangire nkoreshe zino serivisi ukuri kose nari nizeye neza ko umusaruro uzaboneka kuko abaturage umunsi ku munsi bahora bakeneye serivisi kandi n'ikoranabuhanga ntiriteze gusubira inyuma. Naho nakwiye igitekerezo cyane ko nari maze iminsi mbikoramo nkorera umuntu mbona uko bigenda nk'umusaruro ni ibintu binini cyane nabasha kuvugaho ariko icya mbere burya iyo witunze nta wundi muntu usaba buri kintu cyose wakenera nibaza ko ari umusaruro. Ikindi nk'umuntu wari umaze kuba nakoreraga abandi nkavuga ngo reka nange ngire stabilite setting business yanjye izaza ima ikintu nakenera nibaza ko ntabwo na feelings ibindi byo ni vie privée cyane gusa iterambere rirahari ngira ngo urabona aho nkorera natangiye mfite imashini imwe ntangira mfite agafotokopiyeze ibitekerezo biraguka nshyiramo n'ibindi urumva rero iterambere rirahari umusaruro urahari murageze. Ese Irembo ko ari rigari ese Irembo ko ryagutse mu buryo bugiye butandukanye nanone ni ihe nama nziza cyangwa se ni ikihe kintu umuntu yashingiraho cyangwa se icyo yakubakiraho kugira ngo nawe abashe kuba yumva yuko ikoranabuhanga ryamufasha kugira ngo abashe kuba yahanga akazi cyangwa se yakwihangira akazi ariko none Irembo ribe rimwe mu musemburo cyangwa se ribe mumwe mu isoko yamufasha kugira ngo nawe ahanga akazi igihe yaba ari urubyiruko cyangwa se undi muntu wese wifuza kuba yakwihangira akazi. Cyane reka mpere ku rubyiruko buriya hari ibintu abantu tujya dutekereza ko bitakunda ariko by'umwihariko ku ikoranabuhanga cyane wenda nk'Irembo ni imwe muri business ushobora gukora itanagusaba igishoro kinini cyane. Iyo ufite ubashije kubona imashini na laptop ukabona agascanner ushobora gutangira kuko zino serivisi uburyo zikorerwamo cyangwa se uburyo abaturage bazisaba n'uburyo leta yasetinze ruriya rubuga naho ubasha gukora umukiriya cyangwa se umuturage igihe ufite network ufite telefoni ushobora kuconnectinga network kuri telefoni ukaba ufite n'iyo scanner cyangwa na telefoni isigaye ifitemo scan uburyo iterambere aho rigeze ritwemera ko twakoresha na telefoni wafasha umuturage ukabona amafaranga yo kubaho ukabasha kugura bizu zimwe na zimwe ukeneye atawe ngombwa ko wumva ko uzatangira ku bintu bikomeye cyane birashoboka cyane. Nanone dushobora kwibaza ngo ese impinduka Irembo rimaze kuzana cyangwa se mu buzima bw'abaturage kugira ngo babone serivisi zigiye zitandukanye ni izihe? Impinduka zifatika Irembo ririmo gufasha abaturage kugira ngo babashe kubona serivisi bifuza badakoze urugendo cyangwa se badakoze ingendo za hato na hato mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ese ku batanga serivisi z'Irembo nka business ese abazihabwa bo batekereza iki? Bakiriye gute buno buryo begerejwe bo kugira ngo babashe kubona serivisi z'Irembo aho batuye ku midugudu ariko nanone babashe kuba bazibona mu buryo buboroheye kandi bibarinde gukora ingendo za hato na hato? Irembo impinduka ryazanye zo ziranagaragara urumva mpereye mbere wenda ko twakoreshaga Rwanda Revenue kugira ngo tubone serivisi za leta zimwe na zimwe ubu tukaba dukoresha Irembo kugira ngo iyo ugiye kubona ko ari platform nini serivisi zose hafi ya zose zaje ku rubuga Irembo. Ubu ngubu umuturage yajyaga ashaka serivisi akabanza akajya mu nzego z'ibanze akajya gusinyisha mu midugudu mu kagari mu murenge ugasanga ni procedure nini ariko Irembo ryaje kugira ngo byibura ari umuntu asavinge wa mwanya yatakazaga agiye gushaka umuyobozi cyangwa gushaka serivisi runaka agasanga umuyobozi yagiye nta appointment afite
ugasanga abuze umwanya we cyane ashaka iyo serivisi. Ubire mu buryo ryubakitse cyane nko kuri serivisi za local government. Ushobora gusaba serivisi uri iwawe ukoresha telefoni cyangwa mudasobwa yawe ukayibona uri n'iwawe. Icyo ukora ni ukuza kuyimprima gusa kugira ngo ubashe kubona attestation wasabye. Waba utazi kubikora ukaba wagana umukozi w'Irembo, mu agent cyangwa se ndi mukozi w'Irembo ukora nko ku murenge cyangwa ahandi hatandukanye. Ariko nta rimwe mvuga kugira ngo utakaze wa mwanya kuko twe turi muri karitsiye aho dutoye n'abaturage kutubafashe. Yego, abaturage bo mu by'ukuri ni bamwe mu bantu bashimishijwe n'uburyo ki ikoranabuhanga mu Rwanda rimaze kugera ku ntambwe ishimishije. Urumva araza akakubaza ati se ko ndangije kunkorera nkora iki? Akavuga ati urihangana ho gatoya icyemezo cyo bakemeze uhita ugitwara. Ni ibintu kuri wumva bitumvikana cyane. Urumva wa mwanya ya ntego Irembo ryari ifite iri kugerwaho nubwo wenda hari ibikibura bimwe na bimwe ariko 80% ubona ko bimaze kugerwaho. Ese ni iki cyo kongerwamo? Ni iki cyo kongeramo cyangwa se ni iki cyo kuvugurura ku bigendanye no gukora cyangwa se gutanga serivisi z'Irembo kugira ngo zikomeze gufasha abaturage umunsi ku wundi ariko nanone zinabafashe kugira ngo bakoreshe igihe cyabo neza babashe kubona ibyangombwa bigiye bitandukanye aho baba bari hose hagiye hatandukanye. Kuri imbogamizi ntizabura, hari ukubura connection hato na hato. Hari no kuba no mu Rwanda birumvikana wenda aho dukura network naho ubona ko bitangiye kwiyongera byari imbogamizi. Ariko ntekereza ko nabo barareba ko barebera abaturage Irembo niba rifite ikibazo mu Munyarwanda utuye mu ntara kure nawe abasha kwafitingwa n'iyo network abaye nkeya bari gushaka uburyo ki byagenda neza kuko tuba tuvugana umunsi ku munsi. Ni ibintu nizera ko bigiye gukemuka ariko imbogamizi zigenda ziboneka. Nta kintu kitagira imbogamizi ariko mu by'ukuri byari bigerageza. Murakoze cyane. Tugeze muri uwo mwanya babyumva bate aho tuganira n'abaturage bakatubwira uko batekereza ku nsanganyamatsiko twahisemo. Uyu munsi twahisemo insanganyamatsiko y'uruhare rw'ikoranabuhanga mu gutanga serivisi za leta cyangwa se Irembo. Abaturage bagiye kutubwira icyo batekereza ku ruhare rw'Irembo ndetse n'icyo ribafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi biturutse ku bibazo twateguye n'ukikwe n'uyu mwanya. Mazina nitwa Gahizi Viani. Irembo ni serivisi yaje kugira ngo igifashe abaturage n'igihe bakeneye gahunda za leta biboroheye batagombye guca hirya no hino ukagenda bakakudekararira ukishyura ibyo ugomba kwishyura hanyuma bigacamo ukisubirira muri gahunda zawe z'akazi. Nitwa Tugiyisenyimana Jean Damascene. Irembo ndaryumva mbega Irembo ni igiza riradufasha cyane mituweli no kujya ufite nk'icyangombwa cy'ubutaka nawe ugenda ukajya kukisabira kunoza ku Irembo. Mbega serivisi zose zirahaca nta kibazo, ni nziza cyane adufasha. Ibihe byangombwa uba warasabye ku Irembo mu gihe gishize nga mituweli, kwishyura mituweli bihita byihuta mwaka kamwanya ahita aguhereza igisubizo no kujya kureberaho icyiciro byose birakunda. Yewe nitwa Ntezi yaremye Bosco. Irembo se Irembo igishimishije kuri ryo ni uko ahantu hose urahajya ukahasanga serivisi z'Irembo. Nta kuvuga ngo urajya kuri headquarter wenda ku cyicaro cyaryo, ahubwo ni ukuvuga ngo rifite amashami ahantu hose hatandukanye. Iyo ushaka mu bintu bijyanye n'imisoro, kwishyura mituweli, biba ari serivisi yihuse. Nta kuvuga ngo uratega cyane ugende kure. Njye serivisi nkunda gusabiraho ni mituweli. Mituweli de sante niyo mpasabira, narayihasabiye y'umuryango. Ariko ubukurikiyeho ngiye kongereshaho umwana wundi wavutse, mbona serivisi ntizirimo kugenda neza, sinzi ikibazo zagize. Ubwo nyine ikoranabuhanga icyo ridufasha ni ukugira ngo ibyo byose tubibonere hafi, ariko n'abarikoresha bagombye kujya badufasha kugira ngo rikore neza. Niba ukeneye iyo serivisi uyibone, niba ugiye ku murenge sako bigende neza, niba ukeneye iyo mituweli uyibone bitamaze icyumweru. Ubundi ni ibisanzwe ikoranabuhanga pe ry'Irembo ntacyo turishinza, gusa ni icyo ngicyo ubona yuko bitagenze neza muri ino minsi. Biri byiza uko bo bishyira nawe uko bashyiraho bano bajeti ba MTN
wenda byibuze kesha na kesha rigeti tujya kubareba tukabarebera ku murenge ku kagari rigeti bidakunda ku Irembo bidakundira ku kagari wenda cyangwa bakaba ari no ku kagari nta kibazo wenda byuze tukayita basanga hafi kandi wenda byuze na amafaranga baca amafaranga 500 amafaranga ni menshi cyane wenda byuze bakagira amafaranga 300 gutyo 400 gutyo inama nabagira nibyo nawoze nkubwira nuko inama nabagira buri mwe wese yakwitabira kujya ajya kuri serivise y'Irembo kuba yuko serivise zayo ntizidindira ahubwo ni vuba vuba serivise z'Irembo ni nziza pe nta n'ikiguzi gihambaye baba basaba urebye ushobora gufata telefone yawe ukasaba iyo serivise ukayihabwa neza ukabona biratunganye nk'aho nicaye aha abona nishiye mituweli nagombye guhaguruka ngo njye hirya no hino ntacyo Irembo narishinza gusaba zakosore niba ari connection zijye zigenda neza bibashe kugira icyo bitumarira nato yego namwe murakoze gahunda y'Irembo ni nziza cyane nabagira inama ko bakoresha Irembo iradufasha ufite ikibazo kikemukira ku Irembo ufite nwenda byuzu ushaka na permit ya ku Irembo ushaka kujya ku deposit byari byo byose oya no ku Irembo na kibazo ndabasene murakoze cyane okay nawe urakoze cyo nabasaba nuko wenda kujya kwaka service z'Irembo bazagabanya wenda nko kwari amafaranga bakaba yagira nka 300 cyangwa se 200 wenda ya Naramutseho neza abakurikiye FATA Tech. Uyu ni umwanya Tech News aho tubagezaho amakuru mu Kinyarwanda, mugezwaho nangira koze Clarisse, amakuru yibanda ku ikoranabuhanga. Kuri uyu wa kabiri, ikigo kitegamiye kuri Leta World Vision cyahaye inkunga y'ibikoresho by'ikoranabuhanga ikigo cyo mu karere ka Gasabo Gasagara Primary School. Iyo nkunga ikaba irimo ibikoresho bigiye bitandukanye by'ikoranabuhanga harimo tablets, laptop ndetse n'ibindi bikoresho by'ikoranabuhanga harimo nka routers. Leta 40 zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika riri mu iperereza rishobora gushyira Facebook mu nkiko aho zirishinja kubangamira amasosiyete mato akizamuka. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari itegeko rizwi nka antitrust ribuza sosiyete nini kubangamira sosiyete ntoya. Sosiyete ya Otox ikorana na Alibaba mu Bushinwa yashyize hanze imodoka zitwara zitagira abashoferi. Ibi ngo siyo ya mbere ibikoze kuko hari n'izindi sosiyete zazikoze ariko ntizerekana iryo koranabuhanga rikoresha mu mihanda. Ikigo cy'Abashinwa kizwi cyane mu gukora ibikoresho by'ikoranabuhanga Huawei cyahigitse ibindi bigo mu gucuruza telefone nyinshi ku isi. Aho ubu ngubu yacuruze telefone zigera kuri miliyoni 55 n'ibice 8 naho Samsung ikayigwa mu ntege mu gucuruza telefone zigera kuri miliyoni 56 n'ibice 7. Bakunzi ba Tech News rero nahadusoreje amakuru yacu. Ndabararikira gukurikirana andi makuru ku wa kane. Ninaha kandi dusoreje ikiganiro cyacu aho mwabibonye ko twaganiriye ku buryo Irembo rikora ese rimari cy'abaturage mwabonye ko rifite umumaro mwinshi kandi rifitiye n'igihugu akamaro. Ntimuzacikwe n'ikindi kiganiro. Ciao, ciao.